ema bacisekade babiri ba understanding ikintu akweza ministre yo kugisinya yagera ati bini bini wose yo imiliation icyo kimwawe aragishimye none se yagiye gukinisha urwanda giye gukinisha ngora mukahega kinose njewe ndavuga ngo rero niba na 80% ari yacisekade ariko 20% nawe yarahamagawe yarahamagawe ati byo nuberetse kubisinya yego kumpamvu bo bashaka kugira nkaba rero je mbona ko kuguhura ku Rwanda na Kongo mu byo baganira ushobora kuba hari amaboko abiri inyuma y'amarido tutaza Israeli tubonye ibintu bitatu bibiri icya mbere Israeli ishobora gutinya ko akazayibaho Iran niyo ni imbaraga y'umufuka harimo n'ikindi kivuga ko gutera umujinya Iran bishobora gutuma yihutisha vuba na bwangu uburyo bwo gukora isansu ya atomic itarifite nubwo ntazi ko bizayibuza kubikora nubundi ngo bitewe no kisa itayi kwena yubake yo statute de dissuasion de dissuasion akigeretse kuri bino ashaka kuvuga haruguru nuko Israel ntage fite ibibombe bishobora gupenetrating gucukura ngo bigere ku metere 100 kandi hasi izo metere 100 no Iran yubatse mu nda y'imisozi tugana mu gice cy'uburasirazuba bwo hagati navuga ko ibiri kubera yo bikomeje gutera amatsika abategeranyije kumenya igisubizo cya Isiraheli kugeza uwirinze yararucira rumira niba ariko twabivuga n'umunsi wa 9 Isiraheli nta kintu ishaka gukora ku bitero bikakaye cyase biremeye yagabweho tariki ya mbere z'ukwakira 2024 abantu bakibaza bati Isiraheli ibitsi iki icecekanye iki yewe kumubwiza kuri itariki zirindwi kimara kurenga zo kukweze kwa 10 yego Isiraheli idahore abantu bayo kukira gitero Isiraheli mu kwa kana kabarwe yiyandayanze karasa ku kibuga cy'indege kimwe cya gisirikare cya Isfahan muri Iran Isiraheli gategwa ibigombe 200 ikaba yarabuza yicira na yimira kuri ubu ngubu icyo nzi cyo mu bigaragara Isiraheli shobora kuba yarabyanditse ahantu yego urumva icya mbere cyo Isiraheli bivugwa yuko Amerika yibujije kurasa ku mavuta ku nganda ku mari ba petroli ya Iran yego ihongera kuyibuza kurasa ku nganda za zifite intego ya nuclear ni zini crazy cura amashanyarazi oya nubu nahakore gushakashatsi ushobora kubyara amashanyarazi bukabyara ibikorwa mu buvuzi ariko ku buryo ukwepye gatoya ushobora no gukora iki bombe cya atomic okay ariko ntacyo barakora kuko bagenda bacunga bareba ngo Iran ni murimo na plutonium murimo barimo gutogosa bigeze kuri percentage ya kangahe ese ha buri kingo babiterateranye bo misire zo bazifite ballistic zo guhambira icyo gisasu kigera aho gishaka cyane ubwo rero icyo mbona kuri Israel yari igaragaje ko koko nta manzuro yafata idafite Amerika ibyo ni ibintu bya bisanzwe bivugwa ariko yajya givuga yonyine twebwe twatera twagira gutari ariko ino minsi ishize yose itihorera ishobora gukora assessment ikavuga iti turabona ibisasu twarabizimije byatwitse ibyacu bifite valeur ingana gutya icya mbere nidutera Iran ko yasezeranije kuri terayatinga ku buryo buri heavy none buremereye reba amadolari iyo ugiye kureba kirya gisasu Iran itera Israel kiba gifite costing amadolari costing miliyoni 3 ngirango z'amadolari imisile ballistic imwe niko bavuga No, Israel nayo igakoresha izenda kungana gutyo mu kuzimya kimwe. Yego. Icyo guwateye n'icyo wazimije? Ibiciro byagenda kungana. Miliyari enye z'amanyarwanda ziba zigiye. Yego. None se ntakaba na strategy ibigo urimo gukoresha nayo hamase yanakoresheje kuri Israel. Yo kuvuga ngo turabizura mu ntago twamunesha. Ariko ni tugenda turi benshi, turovahweringa imbaraga ziwe. Cyane. Urumva? Iran ifite ubutasi. Ishobora kuvuga ati muri arsenal za Israel ifite isigaranyemo ibibombe byo kuzimya ibibombe byacu bingahe bakavuga ati wenda ni igihumbi baba bize cyane reka tubatere ibihumbi bitatu ngo niyo tuba turishwa biragenda bisenya ibyo bisenya igihumbi bazifate na kibazo icyo ni kimwe kimwe bwa abantu batamenye nuko Iran mu kugaba bitero kuri Israel recently Iran yo yagabye bitero kuri military target ni ya targeting abasivili yego nk'ibibuga by'indege bya gisivile ni iki n'ubushake bwa kubitara bikoze cyane urumva ikababwira itere ubutaha tuzakuramo ko mufuka tuzabicira abasivile agahirya kandi muzayibona n'imigino yo twayirasa tubishaka n'imigino yo twayirasa tubishaka urumva
Israel siko zimbere kavuga iti reka twe kurwana ubu ngubu tugiye gusenya ibitari bitadufitiye akamaro yego ibya Amerika yatubujije maybe reka dutegereze Trump tureke bazatwemerera sibyo kuko ibyo bishingiye kuki bishingiye kuko Israel ngo mumbunda mu bisasu ifite bya byo byo gusenya izo target za Iran tsiritu nkizo zinganda bavuga ko gutwika inganda z'amavuta birashoboka za petrole yego ariko bizahita bishyira economy hasi yisi petrole zamuke abavumira kugahera Israel bazahita biyongera cyane kuko umuntu wese aho uri hose uzabona essence y'ikubye gatano zo tuvuga kandi niba abayahudi inganda za Iran uko Iran ngishobora guhita igira ikibazo kuri petrole isi yose igira ikibazo cya petrole na essence kandi Iran ishobora guhita ifata imyanzuro yo gufunga amahoro muzi unyuramo ibicuruzwa byinshi ubwo abahuti nabo muri mene bagahita bakomaho urumva ugasanga ubikurushaho ugasanga ubukungu bwisi bugize ikibazo Iran ikisanzwe iri mu bihano se sanga biduhuriza Iran ariko nyine baze iyo influence ya Iran isanzwe iri mu bihano ariko nubundi sikaba cyikeneye ikaba cyikeneye nje birakwereka ko Iran biracyari muri position de force icyo ni cyambere ikindi cyakabiri ariko nashaka kuvuga Israel tubonye ibintu bitatu bibiri icyambere Israel ishobora gutinya ko akazayibaho Iran niyo ni imbaraga y'umufuka harimo n'ikindi kivuga ko gutera umujinya Iran bishobora gutuma yihutisha vuba na bwangu uburyo gukora isansu atomic itari ifite nubwo ntazi ko bizayibuza kubikora nubundi ngo bitewe n'uko Israel itayi kugena yubake yo statute de dissuasion akigeretse kuri ibyo nashaka kuvuga haruguru nuko Israel ntago ifite ibibombe bishobora gupenetrating gucukura ngo bigere ku meter ijana kandi hasi izo meter ijana niho Iran yubatse mu nda y'imisozi ubwo bukorikori bwo bwa kirimbuzi bashobora kugenda bakana failing bakabasha mwarasha ubusa ngo mwarashinga ibihuru ngo umuja n'ikindi cy'byose bugacya biyamamaza bati nta nicyo mwana koze yego Israel ishobora gushaka kubishaka kubanza gucura kwicurira ibibombe byayo penetratinga ku meter ijana gikuzimu aho nyine ibyo bizabafasha guhamya ibipimo byabo urumva Eida ikaba itegereje ko isi Amerika izatunga mu president ushobora kubahereza ibyo bibombe ariko Amerika mu gukora imibare cyangwa bagakora imibare Amerika igahita batiza iyo korona buhanga byo kubyikorera kugira ngo bitazayijya ku mutwe kuko Amerika iravuga iti nidutanga ibibunda bisenya bifite ubushobozi bwo gusenya ubushobozi bwa Iran bwa nuclear mu mbarire Iran izabibonye uburenganzira bwo gukora retaliation ku birindiro byacu aho biri hose ku isi ubwo guhera muri Iraq muri Syria n'ahandi zira balistike zigira hantu zishaka cyane ziba byita intercontinental balistike missile bakirasa muri Syria ariko no muri Congo cyahagera yego babishatse urumva bashobora kuvuga bati rero aha amato yanyu ari turahazi kandi bagusengeye ubwato bwe bw'intambara utakekaga ko bari muri target yabo nubwo baba bafite ubwirinzi n'ama destroyers yo kuburinda kuburinda ibyaburaswaho ariko buri muntu wagutunguye yakurasa ugasanga barasha nk'amato y'intambara atarari no muri area y'intambara kubera iki kubera ko intwaro yawe yaje gusenya ibyacu ni nka bya bindi rashivuga ngo intwaro yawe turasa tuzarasa igihugu cyayikuze kikaya Ukraine ushobora gusanga ko bidizayinize mu bya gisirikare cyane bya muri France ejo bundi yavuze ngo Israel imbunda tubaho ntabwo dushobora kuzongera kurasa muri Gaza hari icyo amategeko agena tuba tutazi tutasomye so Israel ishobora kubita ibyo byombi rero ntidufite ibyo kuba ibyo gupenetratinga ngo tubashe kunyeganyeza Iran ntidufite no kugaba igitero kiri buze kuko Iran nibona yuko nibyo twatagitize ko byatunaniye iraturasaho bya bindi nubundi kandi ntacyo twagezeho kuko iravuga ati n'uburyo mwari mugambiye no gusenya ibi nubwo musanze biri kure reka tongere tubajugunyeho ibindi ariko harimo no gutinya ko wenda nk'intambara ya Iran na Israel ishobora gufata isura mpuzamahanga ukaba iyo ambahazoma igeze ahantu hanini cyane kaba ari intambara hagati y'ibihugu noneho n'ibihugu ku buryo hatagikoreshwa za proxy oya proxy nubwo zakora ariko so uzi neza niba abarusiya bazijyarinya he ko barimo kwigaragaza ngo badafite aho baherereye yego bino bihugu biratinyana niho nakubwiye isi irimo kugana ukomeye asigaye ari shuwa ntwari siribura ko n'undi yakomera uburusiya rushobora kwidekara bakavuga bati Iran go ahead ako ko burusiya bashobora no kurwanira Iran batavuye aho bari cyane bakavuga ati muzajya murasa nk'izo tuherekeza nakubwiye cya gitero irashe yagize kurasa kuri Syria ku mujyi ngira ngo ibaro wa idribu cyangwa niki kandi bibereye mu Burusiya cyane Trump abyo kavuga ngo mu cyacu ngo cyagendaga neza ngo cyakoze ngo mengo sina ngo ntabwo twaye tuzi yuko ngo mufite buri bushobozi
barasiye Syria mu nyanja bita ya Caspian kandi mu Burusiya yego no kuvuga ngo Russia yanagufasha itize mobilizing ingabo zayo sibyo yego nkuko Amerika igisenyera ibisasi Israel kandi yibereye mu zindi nyanja narashishwa kuvuga ati muhumure tuzabacungira ikirere turi kure tubacungira ikirere duherereye kure itiriwe na mobilizing ingabo zayo so urabona harimo byinshi byo gutinya ariko se nubundi twasoza none intervention tutabibaje ngo iherezo bizabaho yes iherezo bizabaho Israel zihora kuri Iran ariko ntabwo timing ushobora gusanga ari ingi bashobora no kubitiminga neza bakishyira myaka nk'itanu ariko igitero cyo kwihora cyo kikazaba bazihorera bari batihoreye so ntago babyemera yego n'umuri turacyari ku murongo politique reka duse nk'abagaruka inama karere iwacu bashobora no kwihora bakoresheje ikoranabuhanga cyber attack bakagenda bakatwika ibintu byinshi bakabikongeza batahagiye yego kimwe nuko bashobora gukora commando penetration zitamenye ngo zaba zikozwe gute bakagenda bakubaka udutsiko tuzajya gutera bya bigo babyinjiyemo batarenze gukoresha uburyo bwo kubibombarida biri direct bakavuga bati watugirira muri ruganda runo akagwinjiramo agasigara ruteze rusasa akaruturitsa ariko ntagira abanyayirani banyumva sindimo kubamenera ibanga ntabwo bya musade ariko byose birashoboka kuko Israel ishobora kuvuga ati aho kugira ngo dutere directly bibi impamvu yo kuyukirana yongera kututwika tuzayikorera kandi gakoryo ihere muri dileme nkuko itazo yitwikiye indege ya Ruhani nkuko itazo ko haniye yahitanywe nkuko itazi ibyo bakabipanga muri episode umwaka utaha tuzatwika urugano bakora move zisengozikora hana ari physique yego eh ariko batazi ngo bagakuma mu iyo dileme cyane rwose okay nabyo nubundi buryo ndashobora gutekerezwaho birumvikana nandi kuvuga ni nubundi tukiri ku ngo politique reka duse nk'abareba muri kano karere duherereyemo amazi iminsi byari bise nk'ibitegerejwe byashyizwe hanze bushize ubwo abaministre b'ubanye n'amahanga b'u Rwanda na Kongo bahuriraga i Rwanda tariki 14 Nzeri twakoze ikiganiro dusa nk'abibaza ibyaba byavugiwe byari bitarashyirwa hanze ariko nekereza ko ku mugoroba watambutse aribwo minister Olivier Nduhungirehe uvugira cyangwa ushinzwe ubutwererano n'ububanyi n'amahanga b'u Rwanda bikomojeho aheshura ko kisekeda ari mu bangishi telefone ye cyangwa se kuvugana na ministre we w'ububanyi n'amahanga biri mu byatumye ari bimaze gusa nk'ibigerwaho byangirika intervention ya president Felix Tshisekedi ukomeza kukigikira no gusiga CFDLR biraza gutanga igisubizo cyo kumutekano ka karere bisa nkaho mu byukuri wangirika kandi bagaragaza kimpamvu ishobora kuba FDL sha nkubwire icyo ngamije su kuhagira Tshisekedi ngo mukore icyasha cyo gukorana na FDL ariko Tshisekedi afite percentage akora na FDL ariko hari nabandi bantu bari inyuma Tshisekedi bafite uburyo ki babashyigikira FDL arabaye hashize hariya muri Congo ukurikije uko yabaye FDL ubona ko yagiye kura amaboko mu butegetsi bwa MNDE bwahungiye hariya n'ingabo zabwo bibiza kubyararire bibyara FDL kugeza uyu munsi abafaransa baracyari hariya mu minsi ishize mu gihe amakimbirane y'ibihugu yatangiraga nabonye umuntu bita François Hollande ajya gusura umwe muri bari abadogiteri mu kwege muri Kivu ntabwo ngo yagiye kumusura miki urumva ikindi wabonye uno muntu ushinzwe ibikorwa bya peacekeeping muri aherutse muri kare ya karere no burenganzira bwe ariko ntabwo ubuzuri ya muntu azanya masanga yego aje mu mutaka wa Rone ashaka iki ari biki yagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo ntekereza ko rero Tshisekedi byoroshye kumukorera rusyo ngo kuburizamo isenyuka rya FDL wenyine nta wundi muntu bari kumwe muri uwo mujishi w'ubwo rusyo yahamagaye nibyo koko kuri telefone madame Kayikwama nkuko minisita Nduhungirehe yabishyize hanze ariko se twe tuzohamagaye Tshisekedi ati ibyo bintu nibisinywa arindi yego kuki ibyo ngibyo byose bidashoboka kubera urumva Tshisekedi yohereje abatasi kujya gukora abatasi b'impande zose gukora umushinga wo gusenya FDL cyane n'ibindi bateganyaga muri iyo nama bya siya maybe by good will baragenda babyumvikanaho yohereza minister kujya gukora ibyo bintu yarazi icyamuhereje kujya gusinya ntabwo nubundi iyo Tshisekedi na batagira umuhamagara Kayikwamba ari kwanga yari ntabaririrwa nagenda bigaragara ko Tshisekedi nawe ameze nk'ufite telecommande mukoresha yego
Okay, genda ubisinge twabonye project guye neza. Bageze bati eh hajya wa wundi yagiye gukora ikirwanda yagiye gusinya bya bintu. Oya mubwire abaretse. None se cisekadema batisekade babiri. Ba understanding ikintu akweza ministre yo kugisinya yagera ati bi nibi wese immigration icyo kimwawe aragishimye. None se yagiye gukinisha urwanda giye gukinisha ngora mukahe gakinose. Njewe ndavuga ngo rero niba na 80% ari ya cisekade ariko 20% nawe yarahamagawe. Yarahamagawe ati byo nubiretse kubisinya. Yego. Ku mpamvu bo bashaka kugira. Nkaba rero je mbona ko kuguhura ku Rwanda na Kongo mu byo baganira ushobora kuba hari amaboko abiri inyuma y'amarido tutazi. Uwashaka kuyamenya ubwo ibintu byose tujye tubiharira igihe ariko ibi bihugu ubundi byigeze kugirana umubano mu ntangiriro z'ubutegetsi bwa Tshisekedi nta wabwirije cyane n'ubundi si koko n'ibisiri fair Angola n'ibivemo umufaransa bivemo n'undi wese bivemo n'umubirigi urebe neza ko ibihugu bitongera kubana neza. Ariko hari abantu bagiriye ishyari bino bihugu batifuza ko byashyira hamwe kuko hari abo twaze tuganira kare mu bindi biganiro mbabwira ko ukwishyiramo kw'ibihugu bibiri bishobora gukangana n'isi n'isi mwita ngo irakomeye kandi ibabona ko nange mushobora kuzakomera mu myaka 51 cyane ngaho fata Korea ubu ngubu uyishyiramo na Korea y'Indi Amerika bave hagati bave mu zuba cyane kuko perezida wa Korea aherutse gusura Korea ya ruguru buriya byarashobora gukora Korea ya ruguru ijya gusura Korea y'epfo ntamubonye ku Pyongyang cyane bivuze ngo abantu bari inyuma y'amarido batahari ngo bavuye ngo wijyeye wigira gute wigira gute ibihugu byakwihuza kandi bigakunda ngaho mporeza Pakistan na n'ubuhindi yego ubu bongiye guhura bakaba igihugu byagera kuki niri ya Taiwan uvuga igiye ikaba part of China China yakangaranya abantu urumva icyo kintu cyaba kivuyemo hagati aho ngaho yego none abako hari politique y'ababiri gibitaga divide and rule cyangwa divise pour régner bacemo bice mategeka icyo kintu cyazanye ababiri mu byaga bigari barimo kubona isomo ryabo ritangiye gucibwa amazi n'u Rwanda na Kongo. Iyo u Rwanda na Kongo biza gushyira hamwe mu bucuruzi no mu kwishyira hamwe n'u Burundi ntibwari gusiga cyane automatically biye gutabyikora ni ya sepe cyacu bisara sepe je ariko made in hehe abo bikoreye ubwabo batoherewe n'abandi bashaka kumvikana ko bazajya bakoresha ubutunzi ubutungo kamere bafite bashobora kugena byinshi bishoboka ariko wa wundi wabizanye ashobora kuvuga ati sha mbigishe n'umurangiza mufata impapuro zose n'ibyo nabyishye n'ama diplome nabaye mu bicagagure. So ibihugu byinshi byishyize hamwe uwa babiri uwa batatu byanyabyo bibiturutsemo ariko cyo cy'u Rwanda rwari rwakoze na Kongo. Erega hari n'ibihugu bikomeye byumva ko Kongo n'u Rwanda byubatse ishema ryo gukorana batabigizemo uruhare buvuga nk'agasuzuguro ubundi Perezida Kagame na Perezida Tshisekedi bahuje imbaraga bate kuki se bahuze imbaraga u Rwanda ugatangira u Rwanda nago rwihuta ngo rugiye kubaka imidugudu muri Kongo ababiri ntawo barubaka urumva Amerika nawe irahubaka u Rwanda rugiye kubaka umudugudu which is good ariko which is not good kuri kuri abakoroni yego ntago mbita abaparegewe kuri abakoroni yego bari abagira arrogance bumva ikintu cyose cyakorwa bakikoze cyane sibyo baganire bahujwe na ngora nako tubite kubera iki se bataraganira ku wa babiri ubundi se ndabahuje bino bihugu bifite ubwoba bw'uko abanyafrika bakwihuza bagakora ikintu gikomeye niyo mpamvu na amatelefone ava kurashoboka cyane ahubwo bagasigara kwibaza ngo Tshisekedi we yakoze assessment niyo telefone suppose ko ihari cyane kuki we atagira iyo ownership y'ibyo arimo gukora ngavuga ati turabona ariyo mahitamo yacu icyo kintu kimwe umukuru w'igihugu head of state afata umwanzuro yes iyo independence rero irabura akavuga ati se ninjya kubizana udushinga twanjye nifitiye Bruxelles bagatangira kuvuga ngo naho nize nibye diplome ngo na premier nakoresha ngo uninyibano ubonye bari batangiye kumwurira za Liberation Belgique na za Liberation n'iki byose ngo urabona ngo uvuga ngo ufite mashuri na kandi ni njogo n'iki bintu nk'ibyo ngibyo ariko ari umuntu udatinya kuko ntagiye gukibura intwari n'ariya amasezerano bayasinya kuko dutudura faso nta kintu kongo izakura muri FDLR kurusha icyo yakura mu Rwanda cyane uko byagenda kose igihugu ku kindi ni ibintu bibiri ikintu gikomeye kurusha kuvuga ngo ndabana n'itsinda rimeze ruvumwa nka ririya ariko se iyo decision making irakorwa nande ugire ngo n'abaperezida benshi muri Afurika bareba gutyo mu maso
iyo bakoroneje bakamubwiza ukuri ibyo bisaba ubundi butwari waratondagiye ibirunga. Reka tugana ku musozo, hari ikintu gikunda gukomozaho bonds office cyangwa se good office. Ubona ishoboka istrategi yakunda muri kano karere ka Afurika y'Uburasirazuba, tukabona bino bihugu bihuye byongeye guhuza ariko mu mujyi wa bonds office barahuze. William Ruto arimo gucagagurana na Gacagwa. Museveni arimo umuhungu we yamunaniye. Yego. Urumva? Ndayishimiye arimo itafoka arimo gucukura ibuye muri Kongo, niryo yaragiye gucukura bari mutwaye rya rubaya. No kwihora byose. No kugira gute. Urumva hari ukuyora ibitaka, hari ukuyungurura, kugira gute ugakuramo igifatika. Ariko kizusanze kubyaza amaho ngaho, si ukusuka underspending ibindi bihugu. Yego. Ariko isi irimo kujegera. N'uwakakoze iyo good office nawe afite ibindi nibyo nakubwiraga, afite ibindi ahugiye mu cyasa, afite ibindi anenga Putin ngagiye kugabanya Palestina, we ndatanya umuntu ngashaka kujya kunga presidency ngona Putin muri yo pica, muri yo pica bana ndo gukora bonds office ndese nakora bonds office aziza koza amanyanga aziza shkwanya no baturanye ngagiye kunga abandi bashkwanya hari mwira uvuye mu rugo maze gukubita umugore ushya wanze cyangwa maze kuguhereza ebyiri ugiye kunga abandi nawe ugiye kunga abandi nayo wowe byakomeye. Yego. Erega ubwo ni uburyo buri social ariko gukora ukuntu simeze uyu munsi cyane. Ntabwo mbishima ko bonds office zitarimo gukora uko byari bikwiye. Zirakorwa nande ko nawe arimo kujegera. Asakaje nyakatsi agiye gutiza abandi amabati se. Nawe asize adasakaye. Erega isi iradandabirana. Yego. Isi iradandabirana, niyo mpamvu akenshi ushobora kuvuga uti kuri example dutanze haruguru social. Urwo rugo rutikagurana. Rugize amahirwe. Yego. Rwakwiyunga umugabo n'umugore. Abandi bataraza kubunga. Of course abandi bakaza byabananiye baramutse nabo bahari. Yego. Kuko ntabapfira gushira. Ni bihugu Kongo n'u Rwanda byagira umubano ukomeye byirebye mu ndorerwamo bikavuga turapfiki ko nta kizimura ikindi. Urumva? Ariko se ninde muntu wo kufata imyanzuro ngavuga ati mpagaze muri ibi birindiro risk yose izaza ibyo birayireba kuko bari abahungu babo muri Burkina Faso, Niger na Mali bafashe imyanzuro bakava muri koas eh bakavuga ati turebe ibyacu cyane ariko biragoye cyane ubwo nshoje nkubwira ngo ninde naho ubundi gudu irahari abakongomani bashaka kubana n'abanyarwanda bajya gushaka kubana n'abakongomani ariko se ninde wabahagarara ngavuga ati harya ubundi uriya mubiri ginumvira n'urugero yazandutira u Rwanda bigenze gute? Ntabwo ari intwari, ntabwo ari kugira intwari nk'izo ngizo byose cyane. Nihabaho n'ubwo butwari hari igihe bunyurana ugasanga buri uruhande rumwe ntiburi ku mpande ebyiri cyane. Wenda iyo bonds office ikaza yubakiye kuri ibyo kuko bonds office iguhuza abantu batumvikana byo ni ikibazo. Reka tuvuge ngo dukure bukemiseri ku wundi uwo ari wese wabwira undi ngo nimwibana aho ndi uzajya kubanisha umuntu utabishaka never. Buriyo iyo muri Angola haba haragiwe n'ibihugu uko mbitekereza Amerika itarimo ibisa nk'ihatira abantu kuganira kuko ibintu bya Rwanda byabanjijwe na Angola byabanjijwe na Amerika zira sisifaya zabanjijwe na Amerika bla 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 n'iki byose uko bitoye umurongo ariko biri mu bushake bw'u Rwanda na Congo kubana kwabo se byatura amasegonda zero segonda ikibazo kiba gikemuye cyane ariko se byakunda gute kandi wa wundi wabagabanyije avuga ati ajya mu bitugu by'undi ati muramenye muramenye abandi ati muramenye none iriya ira FDL banga gusenya baravuga bati niyo mari yacu iri mu biyaga bigari iyo guteza amakavuyo bakajya gusahura amabuye bari abanyamerika abanyaburayi n'iki byose bahigize igikoresho bari bazi ntambara irangiye hariya iyo munisiko yabihakora iki ikibazo cyaba gikemutse ishingiro n'umuntu umuzi wacyo cyane ntibabishaka bayaheteretse babishaka ikomeze bigikinisho cyabo ubwo se ngiye kwibaza ikintu kitabonera n'imbaraga FDL izabona ryari yuko nyine ari igikoresho cyabo gifata umwanzuro ugiye mutoma kuko hari amakuru FDL rifite cyane amakuru FDL rifite na yangaye ntiteze kuzajegeza u Rwanda ku myaka niba iyo myaka 1900 FDL ntishobora kujegeza u Rwanda cyane igisanzwe ibiza ariko iracyanangira kiya cyane narangira ngo turakunzwe tugize gutera imu gutwika amakara kwiba kugira gute ibintu nk'ibyo ngibyo barabizi nyine ntabwo ntibishoboka kuko ni mpamvu bidashoboka nabikomokaho ntibashoboye kugira icyo bakora bagifite ya maboko turimo kuvuga rugo cyane nyine subagera kuki ariko nyine baranangiye kisegana nangiye mwese nangiye cyane ko nduhungire hewe yagaragaza ku Rwanda mu buryo umwe cyangwa ubundi buteza amaboko kugira ngo bagware mu byano ariko ndi ntaga bishaka n'ese ubundi na Kongo kandi nta kiteze kuzakora ku Rwanda bya mu gihe gitinze cyangwa kiherutse kikiri hafi cyane
Kongo ntibishoboka ntacyo yakora ku Rwanda n'amateka bashaka bazabyandike bamwikiraho cy'amazi bizashira bose abo bose mvuza ruguru bari mu murongo bazi kutazagira icyo hindura andurese bari mu nyungu zubashoka ninde wavuga ngo izi nyungu si zacu ni zuriya ahubwo tujye mu zacu original ndacyari kibazo yego reka David mushimire ku busesenguzi bwimbitse kuri zino ngingo zombi twakomojeho abiziture bano muri kano karere ndetse nibiri kuvugwa hirya no hino nshimira cyane David Marshall ni umusesenguzi usobanukiwe ndetse nakurikirana hafi ibera mu isi uhere muri kano karere duherereyemo ndetse nibivugwa ku Rwanda mpuzamahanga David wakoze nawe wakoze kandi nabadukurikiye bose tubashimire namwe turabashimiye mbabwire ko amakuru n'ibiganiro byacu byo arakagaruka blessings.